inshuti yanjye winaniza cyane wino winjire mu rwambariro rw'abera. Burya se bwose arabona Mr. Niyo Bosco Music Machine. Ariko muzi nka Niyo Bosco, umuhanzi akaba n'umwanditsi w'indirimbo wabigize umwuga, ndetse akaba azi gucuranga gitari neza nota kurindi nta habusanya. Gusa nubwo akora ibi byose kandi akabikorana ubuhanga buhanitse, ikintu gitangaza benshi mu bakurikirana ibikorwa bye, Niyo Bosco byaravuzwe cyane ko ashobora kuba abona, ni nyuma y'uko hakwirakwiye amashusho ye ubwo yari ari mu gitaramo cya Jane's Comedy, maze akagaragara akuramo telefone ye mu mufuka nkaho hari uwari umuhamagaye, maze akazamura rineti ze za fime yari yambaye akitegereza muri telefone. Ibi byavugishije benshi, ndetse bamwe muri bo batangira kubikoraho ubusesenguzi bagira bati, twese turabizi ko hari ubwo uba wambaye fime maze ugakenera kureba muri telefone yawe, ariko urumuri rukakubana ruke cyane, bikaba ngombwa rero kuvanamo izo fime cyangwa ukazizamura ku gahanga kugira ngo ubashe kureba neza muri telefone zitagukingirije. Ibi rero nibyo ngo byabaye kuri Niyo Bosco. Ariko nubwo byavuzwe na benshi ko uyu musore ashobora kuba areba, gusa hari n'abandi bavuga ko ari ubushinyaguzi. Muri make ibi byose byahise biteza urujijo kuri benshi, bibaza bati ese Niyo Bosco afite ubumuga bwo kutabona, cyangwa koko kaba ari agatwiko kugira ngo yamamare nk'umuhanzi, umwanditsi n'umucuranzi ari kutabona. Nitwa King Saint, nguhaye ikaze kuri Rotation Media. Yavutse ku itariki 25 z'ukwezi kwa gatanu mu mwaka w'2000. Ni umuhanzi n'umwanditsi w'indirimbo, akaba n'umucuranzi wa gitari ku buryo buhambaye. Zimwe mu ndirimbo yanditse zikamenyekana ndetse zigakundwa cyane harimo iyitwa Ibuye ya Vestine na Dorcas, abo bazwi mu ndirimbo za gospel cyangwa indirimbo zo guhimbaza, hakaza Ishyano, Urugi n'izindi nyinshi. Niyo Kwizerwa Bosco yavutse ndetse akurira mu Rwanda mu karere ka Bugesera hazwi nk'Imayange. Yavutse areba nk'abandi bana bose, ariko ku myaka ye 12 aza gutakaza ubushobozi bwo kureba biturutse ku ndwara ya malaria yari arwaye igihe kirekire, nk'uko tubikesha ikinyamakuru cya Wikipedia. Nyuma yo kwigaragaza mu kiganiro cya Isango Star TV kizwi nka Isango na Muzika, Niyo Bosco yasinya amasezerano y'imikoranire na M Irene cyangwa se muri ndahabi Irene, ufite lebo ifasha kuzamura abahanzi bakizamuka yitwa MIE Music Label. Niyo Bosco akigera muri iyi lebo yahise ashyira hanze indirimbo ye ya mbere yise Ubigenze Ute, aho hari mu mwaka w'2020. Urabyibuka neza uburyo indirimbo itaburaga ku rutonde rw'indirimbo wumvaga icyo gihe, ndetse uribuka ukuntu wayisubizaga inyuma inshuro nyinshi kugira ngo wumve neza ubutumwa wikubiyemo. Sinatinya kuvuga ko ari indirimbo yabaye y'ibihe byose, ndetse ikagira uruhare rukomeye mu guhinduka kw'imyitwarire ya benshi. Indirimbo ye ya kabiri yayise Ibanga, nayo yashyize hanze mu mwaka w'2020. Mu mwaka w'2020 kandi yongeye gushyira hanze indirimbo ye ya gatatu ndetse ayita Imbabazi, naho mu mwaka wa 2021 azana iyitwa Seka. Izi ndirimbo nkubwiye ni zimwe mu zagiye zikundwa cyane z'uyu muhanzi, ndetse akaba n'umwanditsi w'indirimbo, Niyo Bosco. Nyemerera noneho nkwinjize mu rutonde rw'indirimbo ze zose, ndabizi uraza gusanga zimwe na zimwe waragiye uzikunda ndetse na n'uyu munsi ukabukizumva. Nk'uko nari nabikubwiye, ku mwanya wa mbere haza Ubigenze Ute yasohotse muri 2020. Ku mwanya wa kabiri hakaza Uzaba Intwari, nayo yagiye ahagaragara mu kwezi kwa mbere k'umwaka wa 2020. Aha kandi hari ku itariki ya 29 muri uyu mwaka nyine. Naho kuri 20 z'ukwezi kwa kabiri mu 2020 yashyize hanze indirimbo yitwa Ibanga, akomereza ku ndirimbo yitwa Ubumuntu, yo yagiye hanze ku itariki enye z'ukwezi kwa gatanu mu mwaka namaze kukubwira haruguru. Imbabazi nayo ni indirimbo yagiye ahagaragara mu kwezi kwa munani tariki 18 n'ubundi muri 2020. Ku mwanya wa gatandatu kuri uru rutonde haza indirimbo yitwa Seka, yo yakozwe ndetse inashyirwa hanze mu mwaka w'2020. Ushobora gutekereza ko Niyo Bosco adakunda ubufatanye hamwe n'abandi bahanzi, bitewe n'uko mu ndirimbo nagiye nkubwira nta ndirimbo n'imwe yigeze wumva yakoranye n'undi muhanzi. Ariko ibi siko bimeze, kuko mu kwezi kwa gatatu ku itariki 5 yongeye gushyira hanze indirimbo yise Izindi Mbaraga, indirimbo yaririmbye afatanyije na Irene Gahongayire,
aho hari mu mwaka w'2021. Ngiye mvuga amateka ya buri ndirimbo y'uyu musore bwakwira bugacya, kuko namwe murabizi afite indirimbo nyinshi cyane zanditse amateka kandi akaba yarazikoze mu gihe gito, zirimo ishyano, urwandiko, abanyamabara, ubutsinzi n'izindi nyinshi. Reka twimuke ku by'indirimbo yakoze, ubundi nkubwire ko nubwo yakoranye bya hafi n'uyu mugabo Irene cyangwa se muri ndahabirene kuri ubu batakiri kumwe, bitewe n'uko habayeho kutumvikana hagati yabo guturutse ku kuba ngo muri ndahabi yaramwungukagamo agatubutse cyane, ariko ngo Niyo Bosco agatahira gukora gusa. Mwibutse kandi ko kuri uyu mugabo muri ndahabi ariko agezwa gukoresha ikiganiro imbere ya kamera umwana utujuje imyaka y'ubukure, bityo akaba ari gusabirwa ubutabera na bamwe, ariko abandi bakavuga ko nta kinyuranye n'itegeko cyavugirwaga muri iki kiganiro yakoranye n'uyu mwana, aho bagira bati bibaye ibyo rero indirimbo zose z'abana cyangwa inyigisho zimwe na zimwe zitangwa nabo kuri YouTube ubwo zafatwa nko kwica amategeko ndetse hagafatirwa ihano ba nyirayo macano ya YouTube. Noneho rero reka nkubwire inkuru iherutse gukwirakwira ku mbuga nkoranyambaga ivuga ko Niyo Bosco ashobora kubabona. Ni amashusho yagaragaye nyuma y'igitaramo cya Jens Comedy, aho hagaragara umuhanzi Niyo Bosco afata telefone yarangiza agakuramo rineti akirebesha mu isura yarangiza agasubizamo rineti. Ibi byahise bisakurisha benshi cyane mu babonye ayo mashusho, ndetse bamwe ntibanatinye kumwita umutekamitwe bavuga ko akwiye gukurikiranwa na ribu. Gusa nubwo bamwe bavugaga batyo, ariko hari n'abandi banenze ibyavuzwe kuri ayo mashusho, bagaye umuntu wese washyigikiye bavuze ko Niyo Bosco areba kandi akaba ari umutekamutwe, aho bagira bati turabagaya cyane rwose nta mutima mugira. Ariko rero nubwo ibi byose byavuzwe, ndagira ngo nkubwire ko atari ko kuri kubigaragara muri aya mashusho, kuko kuri kwaje kumenyekana kuri aya mashusho ni uko uyu musore Niyo Bosco ubusanzwe afite ubumuga bwo kutabona. Reka ngusobanurire neza uko byagenze rero kuri aya mashusho. Ubundi tumenyereye ko telefone zacu zigira uburyo bwinshi bwo kuzifunga no kuzifungura hifashishijwe umubare w'ibanga cyangwa ijambo banga. Hari n'abakoresha igikumwe cyabo, abandi bagakoresha uburyo bumeze nko gushushanya bwitwa patena. Usibye uburyo kandi hari n'ubundi buryo bugezweho bwitwa smart lock, burimo kuba wakoresha ijwi ryawe ufungura telefone yawe, ubundi ukaba wakoresha isura yawe. Uburyo bwo gukoresha isura yawe rero nibwo uyu musore Niyo Bosco akoresha mu rwego rwo kumworohereza gufungura telefone ye nk'umuntu ufite ubumuga bwo kutabona. Ni ukuvuga ko iyo wemejemo isura yawe nk'uburyo bwo gufungura telefone yawe, udashobora kuwukoresha wambaye rinete cyangwa se ikindi kintu cyose gipfutse mu maso ngo bikunde. Ari nayo mpamvu Niyo Bosco yabanje kuzamura fime yari yambaye mu maso kugira ngo telefone ibashe gufunguka. Ibi rero ntaho bihuriye n'ibyo bamwe bamuvuzeho ko yaba areba. Inkuru mpamo ni uko uyu musore afite ubumuga bwo kutabona, bikaba byaratangiye ku myaka 12 y'amavuko. Nshuti warukurikiye Rotation Media, ndizera neza gusobanukiwe n'aya mashusho yavugishije benshi agaragaramo umusore Niyo Bosco akuramo rinete akareba muri telefone ye uburyo bwo gufungura telefone ye hifashishijwe isura ye. Reka ngushimire cyane kandi nkubwire ko ibiganiro byacu ari akagaruka. Hari igitekerezo cyangwa ikibazo wifuza kutubaza, kimwe n'uko ushobora kuba wifuza ko hari ikintu runaka twazakubwiraho ubutaha, byandike hasi muri komenti. Ubundi ntiwibagirwe gukanda subscribe. Nkuko nari natangiye nkwibwira, nitwa King Senti, ugira ibihe byiza.